N'abana afite imyaka Yosha. Turabona ndi gutinya gutya. Wisuzira kuri utagiye kumva. Dana wacu bwa. Sikora ngo ni mazi. Nanjye yize ngo ni dodi none. None ugira kamwe. Akupfa nyine umusa ngenda mbiguye nigana. Akatana mukajya murakanga. Uri gukanga abantu, uri gukanga abantu. Naguze dira twa dufite. Nese wangu ko nangize nagize ngo nawe uri mazi. Ubwo se badusanze hano bavuga ngo badusanze hano bavuga. Cyane se ubwo ni Baya mwereka batanatubona. Ariko ntari. Ariko mva nkubwire wanumbiwe. Genda jambe kugendera bara gatatu gatatu gatanu. Abanyeshuri rero babonye bana twigane ukuntu bangana wambwa. Nanjye badufashe reba urabizi neza twituritse warangiza. Kigali reba ariko abana twigane n'abana bafite imyaka 5. Ese ubundi nabonye akana ukaba dutera inshuro gatatu ni kangahe? Navuze ngo ni 5 wowe. Ariko mva wakigoryi. Ndaha ndashobora ibyo kwiga byo byacu twicara aha ngaha. Twicara. Wakimara yego urabona nyine ibintu byo kwiga urumva. Ni impamo y'Imana. Ubona se urabona njye guhera mu kwa mbere ntabwo nazi tugeze mu kwa gatatu ra. Urebye nanjye rero aje ubuse nanjye nari maze iminsi nibereye mu turaka. Genda se. Iyo ni ukuri kw'Imana. Impamo y'Imana. None se ubu kwiga ubona tubishoboye sha. Sha wapi mwa ariko ntabwo ndasubira. Ariko umukuru wanjye mureke sha kariya gakobwa ni keza. Akahe? Kariya nabonye uri kukareba nabi. Kiriya kimeze nk'urubingo. Cyararavuye niba mu y'Imana. Ejo none ngiye kujya ninjira urumva. Yego. Niba mu y'Imana ngende urumva. Nimara kugenda nsange ariko ngo mucunga sekitata dusange hano yaturindagiza neza neza. Kamanze ndebe warubibona. Turebe. Manze urebe. Arahari. Nawe. Yego. Mva nyine mukuri wa mukobwa. Noneho kara ninjiye urumva. Neza mbona wagira ngo mu isi ryacu hajyemo marayika. Noneho sinzi ukuntu yicaye gutya aragereka akaguru bake. Noneho ijipo imera nk'ijaga iri gukondora hasi. Tangira ko wabonye ukuntu zabaye muno. Oya. Hano ku mutako ni Abandi ubwo ni ipfundiko ze zari zimeze neza. Ntabwo bavuga ngo uriya ni umubiri cyangwa ni nka cya gikobwa cye kwa Nyirabakamana sha gifite ipfundiko wagira ngo ni iz'abagiriki. Cya gifite mu byo. Nambesha kina na humura nabi. Ariko reka kamanze nkubwire mwana. Iki gikorwa cyo kwanuza nabonye muraja murakundana kandi gifite agahuyu kabi. Nabonye gifite agahuyu kabi. Ashirashiri wanjye ni mubi. Cyafite agahuyu. Ariko abanyeshuri bose bamwangira ikimwa. Gusa ko gifite ariko uzi ko rero gisa. Ni mama y'Imana uzi ko cyatsi. Okay. Uzi ko twagiye kwa Nunza arumva. Nakibona kiri ku irembo nkagira ngo ni cyamukara. None jewe nigwaga nicaye mu bikenyeri byabo. Ariko mana gifite agahuyu mana we. Niyo mpamvu ugenda ntabwo ndakubona nataziga pe. Gusa abandi bana baragira amanota za 90. Yemwe ndi kubarizwa muri abi. Ariko mu ikaye yanjye ndi kubona amavi. Amavi. Ndi kubonamo udusaraba. None njyewe. None igorogota gusa. Imisaraba gusa. None bari kuza baragira bajya ngo. Oya wakigogiwe nawe urashobora. Je ari tipsi cyo gukomeza mbwira ngo Nashaka ndabona n'ibisaraba niboneraga gusa. Oya ndabona n'amazeru. Noneho baragiye bategamo n'ibipine by'imodoka nayo igatamindura y'imodoka. Ibamo y'Imana. Mba nkubwire. Ari ukuntu yambwira ngo ni ingore. Ariko reka tubireke. Tubyore. Ariko ije ubundi bagiye. Ariko sha abanyeshuri banjye nabuze mu ishuri. Ndabashaka. We sha wowe. Nta banyeshuri mwigana byagize. Hari abari muri wese byose ko nzi ko hajyaho hajyamo abantu ra. We sha. Wewe. Hai, ko nta muntu urimo ra. Wewe. Batorotse. Ndaje ariko ndaje nta muntu urimo. Aba ngaba ariko aho mbafatira. Barambona sha. Nta munyeshuri ujya ucika nta n'umwe sha. Uretse ariko. Uretse sha. We sha wowe. None. We. Jackie, mu ishuri ra. Wewe, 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 wewe. Nturuje ndakura amanota wa mwana w'Imana, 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 mama, mama. Ndi bubabone tu bantu bihaye byo kubura isahara. Bagiye. Hairline for here, you go dey give me wetin be this? Wetin be Ariko wetin be this? ndeba Wetin be hirya, this? ndeba hirya. Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus, blood of Jesus. See my head dey go inside this place. This guy dey give me linear cough. See, see. I don try, I don try, I don comb am down. Not oh boy, this baba don kill me. Make I just soft. Nicare, nicare, yewe, utegereze noneho ntabwo bancika, ndaguma hano. W'Imana buda. Naripfuye neza neza. Fata ko mutima cy'umutima. Amabyiga ryageze mu nkweto. Ari akantu twise ngo gapima amaraso. Imana we, bari gusanga ari 900. Ahubwo reka tugende tuvane kitana. Ajya 900 arimo zeru zingahe? Ntabwo mbizi, tuzatambuka. Tugende, tugende kitana. Oya, ariko oya, umva, garuka, garuka. Aho. Kigufata cyagukanda. Nuko wanumbiwe. Oya ngo nituye, oya ngo nituye. Umva amase w'Imana, mama. Ubafata, ndabizi, nabwira icyatumye bava mu ishuri, bambwira icyatumye bava mu ishuri, njye nimbafata, njye ndabategereje, ndabizi baraza. Abana b'ubu barya. Bose barabazi ngo nakona barabazi, nimugende mwabaye indabyo nanjye. Banguka, banguka. Mwabaye musigayemo mubona amatabari. Kwaguruka ufanyine, ufanyine, ufanyine. Mwarimu arimo, mwarimu yaki muri kwiga iki? Amaseyasi. Amascientifique. Amase bya bindi bafata ngo niba ari kabiri, bya bintu hahandi Yesu aba Sinayi bamubanze. Ubwo ni agriculture, haba harimo imisozi, agriculture. Kicukiro. Kigali. None muzakora ikizamini ryari? None musigaye munywa nuza kiradi. Barakafata gusa. Ntabwo kwesha. Ariko murahombye shahu. Turahombye iki? Mwarimu araje, ndikumva abwiye umunyeshuri ngo "How do you match?" Ngo how do you fudge? Fudge. Fudge. Fudge ubwo ni ibiki? Cya kiganza kinini cyane nyine. Punch. Imwe na nice. Nice niwo muceri. Nice. Nice niwo muceri. Nice ni umuceri. Ubwo ajya ngo kawunga si punch. Ubwo none ubwo inuza muzayikora ryari? Inuza ikizami muzagikora ryari? Nanjye kubizi ko bafata kabiri bakagabanya biriya bintu. Nkabona mfite 700 ku ijana. Ejo bundi barambajije, ejo bundi umutica yaraje yarambwira ngo ariko Rudomo, ngo ufashe kabiri ugakuramo ni kangahe? Ah, nasema ngo ni 500 da. 500. Yabaye. Ngewe wabwawe narabwiye ngo ni 500. Hari akantu turi kurepeta. Mwebwe kurepeta. Ariko urwana cyo gukora ikigo kimanza mbabwire. Ko gifite n'ikayi ya Rufite ikayi. N'amakayi ya esenkani. Kubona ko mbonye ari uruhanga, ntabwo ejo nadukopeza ikizami. Wa mugani waje urankopeza ikizami twese. Imibare mwizemo imibare. Imibare cyangwa urigiye wera wera. Imibare, bya bintu bateranya kabiri. Bya bintu biba bizamo imisaraba na za nuza na za kanyereza. Mwarimu yavuze ngo babyita mathematics. Mu Kinyarwanda mathematics bahinduye mu Kinyarwanda. Mathematics. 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 Ni mu Kinyarwanda. Ariko mwarimu arimo kandi turi gukora nuza. Muri gukora iki? Specific aya. Specific ariko. Rata jura nkorera ku isi, ndaje ndaguha umugani. None Ndaguha umugani. Nanjye ndaje ndaguha bo. Nanjye hari icyana twicarana, nanjye nakiha ikijumba kirangwa. Ariko Ni mama w'Imana, none ngenda njya mwigira ku kirumba. Ariko reka tukwereke sigo. Ikindi cya kabiri, icyana na nakiyema agakobwa kakani gafite udutayi twiza sha. Uriya mukobwa ni uwawe, uriya mukobwa ni uwawe, ariko mwaje murareka, uriya mukobwa ni uwawe, foromera se ni uwawe. Ariko ngiwe izo nyaba zawe zirakunusa mu maso, wowe ukore kwiza, ariko nabona uriya mwana. Unsukirize minyoni. Nanjye cyanza. Unsukirize minyoni. Ndabona abanyeshuri bagiye gusohoka. Bajya gusohoka, bayi twebwe turi twitsimba. Bwira ati cyangwa ndaza saa sita. Segitera turindagiye nako uriya mugabo utukuraga amano. Bagenda kuvuga bye. Sawa. Sawa, bye. Nujya kuyaha ushake ibibazo. Nuko. Ariko nawe wabwe, ndakubwiye nuze gufatira kuri Bagiye mugore. gusohoka, bagiye gusohoka, ze tujye kureba abakobwa. Dore ndakubujije ibyo kuja uramfatira ku mugore nawe, oya oya. Sawa. Reba. Sawa, keza tujye kubareba ahubwo, tujye kubareba. Sawa sawa, reka Tujye tuje. kubareba.